batangiye mu rugo ubona ko hari umuryango ukize, mbese ubona ko ari umuryango wishoboye. Hari mu gitondo bari gufata ifunguro rya mu gitondo, ubwo haba haje umwana w'umukobwa ati: "Mwaramutse." Mama we ati: "Waramutse mfura yanjye." Ariko ubona ko umwana ahuze ari mu tuntu twinshi, mbese ubona ko afite gahunda yihutirwa. Uko ari aho ari kwiseriva, abona ko mama we na papa we bari kurebana bidasanzwe, barangiza bagahita bamureba, maze umwana abona ko harimo akantu ati: "Habaye iki?" Mama ati: "Sara, nimugoroba turajya gusangira n'inshuti zacu, kandi twashaka ko tuza kujyana." Sara ati: "Kubera iki se mama?" Mama ati: "Mwana wanjye, urabizi ko ugize imyaka 25, njye nagize nk'iyo myaka mutwite." Sara ati: "Ah mama, uratangiye kandi." Mama ati: "Nyine nashaka kukubwira ko aho ku nshuti zacu turajya gusangira bafite umuhungu muri mu kigero kimwe, kuko nibuka neza ushobora kuba kurusha nk'imyaka 2 gusa. Uwo musore rero ni umunyamategeko, urumva ko afite nk'akazi keza." Sara ati: "Mama, ntabwo mbishaka." Ubwo papa wa Sara yahise abwira Sara ati: "Mukobwa wanjye, ni ukuri umaze gukura, imyaka 25 ntabwo ukiri muto. Rero muramutse muhuye ubu ngubu mukamenya nko mu myaka 2 gusa mwakora ubukwe mukabyara umwana, ariko nukomeza kugenda wirinda abagabo bizitwa ko wagumiwe bijye bidusebya nk'umuryango." Sara ati: "No papa, ntabwo mbyitayeho." Mama wa Sara ati: "None wowe ubitekerezaho iki Sara? Nimugoroba afite kuza tukajyana gusangira." Sara ati: "Mama, sinshobora, ni ukuri ntabwo ndazayo." Ubwo papa wa Sara yahise abaza Sara ati: "Kubera iki tutaza ngo tujyane?" Sara ati: "Papa, ni ukuri ubu tuvugana, mfite umukunzi." Ubwo papa wa Sara ati: "Ngo kuva ryari ufite fiance?" Ubwo mama we yahise amubaza impamvu ati: "Sara, kuki utari warabitubwiye?" Sara yasubije mama ati: "Mama, numvaga igihe kitaragera." Mama wa Sara ubwo yahise abwira Sara ati: "Dufite guhura n'umukwe wacu rero." Papa wa Sara ati: "Ah, byiza cyane." Mama we ati: "Dufite guhagarika aho twari kujya, ahubwo akaza tugasangira nimugoroba." Sara ati: "None se mama, ntabwo mushaka kujya gusangira n'inshuti zanyu uyu munsi?" Mama we ati: "Nyine ibyo wibitindaho, kuko twashaka ko ujya guhura n'uwo muhungu wawe." Sara ati: "Ntabwo nzi neza ko umukunzi wanjye ari buboneka ariko uyu munsi." Mama ati: "Sara, niba koko agukunda by'ukuri ntabwo ari bukuburira umwanya." Sara ati: Okay mama, ndagerageza kumubwira numve ko ari buboneke." Ubwo mama wa Sara na papa we barishimye, mbese ubona ko hari nk'agakino bamukinnye kugira ngo bumve ko Sara haba ari cyo yibwira ku bijyanye no gushaka. Ubwo Sara yari ari mu nzira agenda, yagiye yibwira mu mutima ati: "Ngiye ababyeyi banjye ko mfite umukunzi, rero sinshaka guhura n'uwo musore bashaka kumuza nawe, njye sinzashaka umuntu kubera amafaranga, kuko nkeneye umugabo nkunda urukundo rwa nyarwo, kandi njye sinshaka abo bashaka kumuza nabo. Rero ngomba kubona uwo nereka ababyeyi kugira ngo batazamuza n'ubu." Ubwo Sara yagendaga yibwira ibyo byose mu mutima, yahise agera ahantu hicaye umuntu ku gatebe, mbese ubona ko ari nko gusabiriza. Ubwo Sara yaramwegereye maze aramuvugisha. Sara ati: "Ndaguha $100,000 ariko unyemerere uyu munsi tube turi kumwe." Ubwo uwo musore ati: "Ibyo ariko ntabwo bishishikaje." Ubwo Sara yahise amubwira ngo: "Ese ntabwo ukeneye amafaranga?" Umusore ati: "Oya." Maze Sara agerageza kumwumvisha ko niyemera bakajyana aramukorera buri kimwe ashaka. Umusore ati: "Sinye n'ayo mafaranga yawe cyangwa se ikindi icyo ari cyo cyose." Sara ati: "Basi ndaguha $500,000 please byemere, buri muntu wese agira igiciro cye." Ubwo umusore ati: "Watekereje ko ndi igikapu cyiza se, maze uza kungura kubera uri umukire?" Sara yumva ko bari kumugora ati: "Basi ndaguha $1,000 yafate cyangwa yari." Ubwo umusore ati: "Ngaho yagira $300,000 by'idolari nze tugende, kandi sinshaka gutaho umwanya." Sara ati: "$300,000 by'idolari? Siko nabyawe? Kuki yumva ko se nagomba 300? Nta nubwo njya nyishyura umukozi wanjye?"
ubwo musore ati ngaho genda wishimane n'uwo musore wawe maze ubwo akomeza kwirira ibiraha Sara yiyumvira n'ubundi yumva ko nta wundi ari buze kubona kandi yabwiye ababyeyi be ko araza kuzana fiance maze ati ok sawa twumvikane ndayakwishyura ariko ndayaguha ari uko umunsi urangiye ubwo Sara bayemeranyije na wa musore ko agiye kuza bakajyana maze ubwo Sara babonye uwo arajya kwerekana iwabo gusa mu bigaragara uwo musore yasaga nabi pe hahandi Sara yamukozeho ukabona ko bimubangamiye akihanagura mbese ubona ko byamubangamiye ahubwo bakibaza ati ni gute umuntu usa kuriya agiye kumuhingutsa iwabo mu rugo rw'abaherwe ngo niwe mukwe wabo ubwo wa musore yahise anagira Sara igikapu cye gisa nabi maze ubona ko Sara bimubangamiye ariko arihangana baragenda ubwo bageze mu rugo Sara yaje ahamagara ati Camille ubwo Camille abaraje ubona ko ari umusore ukeye kandi ufite isuku ari kugira imikino kubi nyine aba abonye wa musore ati karame uyu muntu se kasa gutya Sara ati Camille nashaka ko ugenda ukamunuganiza neza agacya ukamwambika neza mbese ukabona ko nyine agaragara ko ari umukire Camille ati yewe mbega umunuko ubusa aracya gusa ntugire ikibazo kankore ibitangaza ndebe ko namugira umuntu Sara ati kandi umunkore vuba kuko arakenewe cyane ubwo Camille yaragiye atangira kujya gusukura wa musore ubwo Sara yari ari hafi aha bireba ati mana yanjye sinari nzi ko igitekerezo cyanjye kizakora ariko uko mbibona ndabona yiteguye kuko kujya gusangira n'ababyeyi banjye ntangiye kubona ko icyo ari cyo gitekerezo cyiza nigeze kugira mu buzima bwanjye ubwo Sara nawe yaragiye ajya kuba ari kwitegura nawe ubwo Camille nawe yarasoje gutunganya wa musore maze aza kubwira Sara ati Sara nasoje ubu ariteguye rwose Sara ati byiza cyane urasa neza pe ubu rero nicyo gihe ngo tujye kwibwira ababyeyi banjye maze Sara na Sheri we yakodesheje baba binjiye aho ababyeyi ba Sara bari bafatanya akaboko nyine ubona ko ari couple nziza ishimishije ati mama papa uyu niwe ataravuga ati nitwa Ben ubwo mama na papa wa Sara baba barahagurutse ngo bakire umukwe wabo papa wa Sara ati nitwa Richard nishimiye guhura nawe ubwo Sara ahita yereka Ben ahantu aricara maze baricara batangira kuganira maze papa wa Sara ati Ben none se mukora iki Ben ati ntago ataravuga Sara arabarikoroje ati papa nyine Ben ni umucuruzi w'imigabane mama ati koko se papa wa Sara ati wow byiza none se bigenda gute mu gushyira imigabane ku isoko njyemba mbona ari ibintu bikomeye Ben ati no ntabwo biba bikomeye nk'iyo ari ibintu usanzwe ukora kuko nk'ubu ngubu dushobora kuba tugiye kugurisha imigabane yose ya banki papa wa Sara ati urasobanutse pe dushobora kuba dukora ibintu bimwe Ben yikanga ati naho uri umushoramari papa wa Sara ati cyane rwose ubwo se wumva ko dushobora kwigondera inzu nk'iyi gute ntari we birangiye n'izi bintu bijyanye n'ubukungu Ben nawe ati ntabwo byanunguye papa wa Sara ati ikindi nyine umugore wanjye nawe ni umunyamabanga wa banki ubwo Ben akomeza agira ati hari inkuru nigeze kumva y'umukobwa wigeze gutanga 300,000 ngo bamubere umukunzi ibyo bintu si yari ubusazira ubwo bose baba barasetse cyane ubwo uko Ben yari ari kuganira n'ababyeyi ba Sara Sara ari kwiga mu mutima we ati mana yanjye siniyumvisha ukuntu Ben umuntu udafite ahaba ukuntu yaba azi buri kimwe cyerekeye ibintu bijyanye n'ishoramari ntabwo numvaga ahantu yaba yarabyigiye pe cyane ko atari byo gusa ahubwo numvise n'iby'amategeko abizi mama wa Sara ati mana yanjye Sara sheri wawe arashimishije pe Ben na papa wa Sara bakomeje kuganira papa wa Sara ati nibyo si koko byabayeho Ben ati yego nibyo koko narabyumvise byabayeho mwumva Ben yakomezaga kubatera urwenya bakumva ko ari kubasetsa nyamara yari ari kubabwira ukuri kuko niyo mafaranga yari yishyuye ngo abe fiance wa Sara gusa ababyeyi bo bumvise ko ari nko kubasetsa
Ubwo basoje kuganira no kujya, mama wa Sara yagiye kwandura ibyo baba bari kuriraho, maze Ben ati mama, nagufasha nta kibazo. Nyine mama wa Sara biramutungura ati oh, mbega byiza. Maze Ben ajya gufata indi sahani yari iri imbere ya Sara, ahita amwongera ati wambonye ariko nayakoresha. Sara ati nukuri yakwiye. Ubwo ikiganiro cyararangiye, maze barasohoka. Papa wa Sara abwira Ben ati Ben, twashimishijwe no guhura nawe, nukuri n'iby'agaciro. Ben ati njye nabyishimiye kurushaho. Mama wa Sara ati nukuri twishimiye ko umukobwa wacu yahuye n'umugabo mwiza kandi usobanutse. Rwose Sara wagiriwe umugisha. Ubwo Sara ahise avuga ati mam. Ubwo nyine Sara we yumvaga ko batangiye kurengera. Ubwo Ben ati ikindi nashimishijwe no kumva, nishimiye kumva Sara aguhamagara ngo mama. Mama wa Sara ati ariko buretse, ese mwemeranyije ku bijyanye n'ubukwe? Kuko ndabona mukundana by'ukuri. Akomeza abaza papa wa Sara ati shiri wowe urabibona gute? Papa wa Sara ati nukuri ndabona basa nk'abaturutse mu ijoro. Sara ati papa nibyo, ariko iki nicyo gihe ngo tugende. Papa bye. Ubwo Sara na Ben barasohotse, bageze hanze Sara atangira gucunga niba nta muntu bareba maze ngo amwishyure, nuko amuhereza amafaranga bavuganye. Ubundi aramubwira ati nukuri wakoze urasobanutse Ben. Ben nawe ati ok nta kibazo, kandi sinkeneye ngo nshimire, nakoze ibyo twasezeranye kandi mfite kugenda nonaha. Sara ati nta kibazo, bye bye. Ubwo ababyeyi ba Sara barimo kuganira mu nzu, papa wa Sara ati sinshobora kumva ukuntu byagenze neza muri iri joro. Mama wa Sara ati nukuri byari byiza, nanjye byanshimishije. Papa we ati nukuri umukwe wacu ngo ni Ben, ntibishoboka ko. Atarangiza kuvuga Sara abaraje. Mama wa Sara ati Sara rwose Ben ni umusore mwiza, mwahuriye he? Sara ati mama, inshuti yacu yatumye tumenya. Mama bati rwose ni umusore ukeye, mbese urabona ko asobanutse, ntabwo yabitubwiyeho ariko ndemeza ko yize mu bigo bihenze. Ubwo Sara yakomeje kureba ukuntu ababyeyi be bamwishimiye, akomeza yibwira mu mutima ati nimugoroba byagenze neza kuruta uko byari byitezwe. Mana yanjye, ababyeyi banjye na n'ubu biziye ko ndi mu rukundo, nyamara nuko ntashakaga ko bampuza n'izo nshuti zabo ngo nabasore. Gusa hari impamvu ntishimye, kuko sinashakaga kujya mu rukundo, gusa ndi kumva natangiye gukunda Ben. Ubwo ibyo byose Sara yabyibwiraga mu mutima, mama we na papa we bari barimo kuganira. Sara ati nkeneye kugenda mama, ndagaruka mu kanya, ntabwo ndatinda. Mama ati Sara ugiye? Ubwo Sara ahise ajya hahandi yahuriye na Ben, mu kureba aramubura, areba hirya no hino ariko akomeza kumubura. Nuko yumvise imwikaragiyeho ariko akomeza gushakisha hose, arebye hirya ababonye Ben. Sara ati kuki uri hano Ben? Imyenda yawe siri, kuki utakoresheje ya mafaranga kugira ngo ubure ahantu heza? Ben ati icya mbere niriya myenda si yari iyanyu, icya kabiri amafaranga nayahaye abana mu rugo, ikindi kuki unyitayeho? Nakoze ibyo wanyishyuriye, twumvikanye igiciro, rero sinshaka kuyagusubiza. Sara ati oya sinshaka kuyansubiza, ahubwo wayabitse kandi udafite aho. Ben ati none nyine ntago ari uko ngiye gupfa, sinkeneye amafaranga, hari abantu benshi bakeneye kundusha, hagati aho kuki uri hano, uje kumara iki? Sara ati nyine ndi hano kubera ko nyine sinshaka ko tubirangiza gutya Ben, nyine naguhaye akazi ariko mu rugo bari kunagika kubana n'abagabo bakiri njye ntakunda, rero njye sinitaye ku mafaranga bafite, sinshaka kubana n'umugabo njye ntakunda be rero njye sinitaye ku mafaranga bafite njye sinshaka kubana n'umugabo ntakunda ngo nkurikiye amafaranga. Njye rero nyamara kubona wambaye neza, nahise numva ikintu cy'urukundo muri njye gitandukanye n'uko najyaga mbona abandi bantu, kandi cyagiye turi gusangira n'ababyeyi nibazaga ukuntu usobanutse bikanshanga, maze nkarushaho kugukunda Ben. Ababyeyi banjye banyita umusazi babonye kuba hano ku muhanda Ben, mbabarira
ushobora kuba wumva ko nabuze ubwenge gusa ndakomeje basi nyemerera ubyemere. Ubwo Ben ko yagendaga yumva ayo magambo Sara yari ari kumubwira yumvaga ko Sara yataye ubwenge kuko ntago yumvaga ko yakundwa n'umwana w'umubakire kandi wari umuntu utagira ahaba. Nyine mwambwiye ko mudashaka kubana n'abagabo b'abakire bangiritse gusa ni wowe gusa. Atarangiza kuvuga Sara ati ushatse kuvuga iki subwo? Ben ati ni ukuri ni wowe wenyine unyubaha ukampa n'agaciro gusa iyo nambaye imyenda ihenze numva inkozi isoni kuko ntagira aho kuba. Ikindi kandi twabeshye ababyibaye ko mfite akazi keza. Nibyo wavuze ko utitaye ku mafaranga ariko ibikorwa byawe birivugira da kuko ikintu cyose ukoze ni amafaranga. Sara ati no basi buretse mubwire wanze kunyumva please. Ben ati ese koko urakomeje urumva wajyana he nanjye umuntu usa gutyo? Ibyiza rero nuko njye nakigendera nkajya kure yawe usaba. Sara ati oya wigenda Ben ni ukuri w'insiga ndakwinginze Ben. Ubwo Ben yabonye ko atashobora kujya kubana n'umwana w'umubakire kandi wari umukene ikindi kandi atagira naho kubirangira yigendeye ngo ajye kure ya Sara ati wenda najya kure Sara kandi iby'urukundo yishyizemo bizamuvamo. Ubwo Sara nawe yasigaye aho yibaza icyo gukora byamucanze. Buriya rero urukundo ntabwo ruteranya cyangwa ngo rujyane aho wowe ushaka ahubwo rwo rurakwiyoborera. Ntihakagire uwisuzugura cyangwa ahagarika umutima ngo ntashobore ahubwo gikora ibyo wakagombye gukora ibindi bihari nyagasani akora ibye. Mwakoze kubana natwe mwari kumwe na Asafobi mukore subscribe Cross Off Cinema kugira ngo ujye ubona izindi nkuru nyinshi zahindura ubuzima bwawe. Ndabakunda cyane dusubire mu y'ubutaha.